mbere nakwiriye kubaho njyenyine gusa ubu nsigaye mbikunda kuruta kubana n'inzara. Ugomba kumenya ko abantu bakwanga bareba ibikorwa byawe kandi ikindi bagakurikirana hafi ku kantu ku kandi. Rero ugomba kuba maso, cyafite icyizere ko hari igihe bizamera neza. Gusa nabonye byinshi byiza na bibi, gusa isomo nigiyemo nta gihe ibihe bidahinduka. Ku bantu bafasha ababyeyi bacu cyangwa abavandimwe muri duke bafite, mana wafashe ikofi yabo n'ikabona amafaranga. Afite impamvu zo guhinda cyangwa afite impamvu zo guhimbaza mu mutima wanjye, kandi birashoboka ko hari igihe uzumva ari umuntu mwiza cyane. Byashoboka ko umunsi umwe uzumva ko ndi umuntu mwiza, ariko ntacyo nashakaga mu buzima bwawe, gusa ni urukundo no kumva hafi. Reka mbabwire, nta kwemera nkamena umufuka w'isukari nkawutoragura kamwe kamwe, ariko simbeshye umwana w'abandi ngo mubuze napfa. Nta muntu kamara mu buzima bwawe. Mfite byinshi byo kwishimira buri munsi, cyane cyane Imana. Mfite byinshi byo kwishimira cyane cyane muri ubu buzima, Imana. Yemera nawe ati nanjye ndagukunda. Uzi n'ibyo yagukoreye mu rukundo. Urukundo si mu nk'uko babivuga, ahubwo harimo n'amagini. Abakobwa barimo biyemera ngo bakunzwe kuruta abahungu, ntukibagirwe ko igicuruzwa cya make ari cyo gikurura abakiriya kuruta ibindi. Inshuti mwabanye mu bihe byiza n'ibibi uzazikomereho, ariko izo mu minsi myiza ntuzazibona. Agahararo iyo gashize n'uwashyirwaga sitati bamusiba no muri galeri. Isura nziza irasaza, umubiri mwiza urasaza, ariko umutima mwiza uhora ari mwiza. Toya, ese ndamutse nkufata nk'uko umfata byagushimisha?